Ntawe ucikiye, uragerageza kwiruka urahita umbona. Wambabariye ko wambabariye ndakwinginze, mbabariye. Nicyo kibazo cyawe kiri kunsakuriza. N'ubundi nta hantu nagucikira, sibyo? Mbabarira, sibyo? Aho koreka mwoza. Iyo ufashe ubwa mbere ukaneza ancege umugore wawe, ari nawe untangira umuhanda. Ubu wangiriyemo ko narinzi ko ibintu byanjye nawe byarangiye. Byari byarangiye se nibwo bitangiye. Ukuri uri kumpohotera, waretse nkigira mu kazi, sibyo? Wambabariye koko. Subwo nta n'isoni ufite. Izi soni zi. Undi nabwo arakabaye ndi kuvugana nawe wambaye ibyo birinete. Mbabarira ngende. Utatse no moto nkaguhonda. None se waretse ibibazo byanjye nawe tukabikemura bikarangira. Nganyisha amafaranga. Ubwa mbere uneza umugore wawe ubite, nurangiza ubwa kabiri uneza abapolisi ngo umugabo genda umujana. Ese ubundi ko va kuri moto vaho kuramo kazi. Ba basi reka ni parike. Icara uyikuremo. Dore buretse ni parike, reba n'abantu bari gucaho n'amaguru. Abantu se abantu ngenda batinya. Mbabariye rwose. Nese ubundi urabona uraguruka nta n'ahantu nagucikira, wambabariye. Nakubwiye ngo ngira vuba. Nese ubundi moto yanjye nuyitwara nkataha nka igiti cy'umugore, ubundi uraba bikumariye. Gira vuba. Noneho we none araranyica. Nashaka kwica. Igiti cy'umugore? Ese nta nubwo kuyiparika nta nabishobora rero. Kuramo iyo kasike yewe nawe utaza kwijyana. Ntabwo ndi bushobore kuyiparika ni ukuri. Kuramo ariko? Ase ngaha basi buretse mbanze mparike. Ariko urampohoteye ngo ni uko uzi kuguruka. Aho kudisi ni ikibuno. Ubwo uratekereza neza. Mpereza. Ngaho reka ngende. Sanga mugore wawe. Ubu koko ntabwo mpohoteye. Ihute. Nanjye rero kano kantu k'iwacu ntakareka. Reka nzi mpamagare rwa rugo gitubana. Cyangwa se urugo gisura aho ubushize bayigihanye n'ukorona. Halo. Korade wa gicucu. Banguka hano ku muhanda noneho ya moto ndongera ndayifashe. Tebuka wirukanka ariko. Iminota 5 nirenga ndahita nigendera. Sawa. Si ikigo cyo kiraza ryari. Mana we. Si icyo nambaye moto, si icyo mbana nacyo ngo urumara burundu. Dore ya moto. Uyimukuye hute? Uduze bari kukureba. Kandi ubwenge bwawe ufite ubwenge buri mu mara. Abandi ubwenge. Aya nungutse ubwenge. Umushiti wanyuze inama yangiriye. Mba ubwire. Iyi moto uri kureba hano. Ubu noneho hehe no kuyisubiza. Iyi moto kiye kugenda yishyire mu rugo. Mu gikoni mfunga. Nuko se mu kwanza ni PS. Kwanza iyi kasike ndarara nyigurishije. Iyi rotorovise kamwe ubwo nanga ushaka. Miliyoni 2. Waretse 1.5 nizo zavamo. Nize nawe urabona ahantu igeze cyarayishashishije 1.5. Nari binundi hariyo naguze. Umva ndayihera ruhande n'aya mahoni umva noneho. Nta kibazo. Iyi Kuko purake noneho ndumva ari akantu k'ubwenge wagize. Wowe Gifate, urumva? Ntabwo ibintu ari bya bindi. Shishikariza nkubwire, gifate uyijyane. Numara kuyijyana, nyuma y'icyumweru kimwe nzeguye amafaranga yanjye. Cyawe kubita Nzareba ipfubyi. ahantu noneho yanshinze umugore izongera kuza imbwira. Ariko nawe umututsi agatutsi kabi. Ntabwo nibyo ni ikirere. Ibyo ni ikirere. Ntarebe wowe. Uramukunda se? Mukunda mwikize n'igihe namubwiye ngo azane ubucucu. Wowe ntugire ikibazo. Ndayataka ariko iyi purake se kandi nzayigurisha. Ariko nzayigurisha nyuma byarangiye moto. Ngaho yifata ugende. Bitwaye iki se? Caho muri kiriya cyumweru uzambwira. Amafaranga yanjye ni ntayabona. Yuzuye ahubwo nyaruka. Kandi umekinge sure ko batongeye kuyifata. Uko bongeye kuyifata. Izi kondisiyora ko numva zirenze izo nka data. Zuriya mugore wa kiriya kigabo. Cyabana, nasa byaremye. Aciye akose.